Dore imbogo yarapfuye, icy'ingenzi muri byose yari umurokore. Amen, haleluya, haleluya. Ubu ndashima Imana, ndashima Imana. Mu minsi ishize Imana yankoreye ibitangaza byinshi. Hari byinshi byashakaga kumpitanira ubuzima. Aka gasura mu mbonana ni Yesu. Iyo aza kuba atari Yesu, ubu ngubu mba ndi gusa nk'inkono iteka, ndi gusa nka Cita, cyangwa ndi gusa nka Nyakiso, cyangwa ndi gusa nka Nsabi. Ariko uyu munsi muri kubona ko ndi kugaragara nk'umuntu nyine ufite ibiceri byinshi. Aka gasura rero mu mbonana ni Yesu. Ndashima Imana yuko mu minsi yashize twaburaga ibyo turya, njye n'umugore, tukiryamira, tugatuza kandi tugakomeza tugakundana. Ariko ubu ngubu dusigaye tumena ibiro 30 by'umuceri batetse byinshi, dusigaye tumena ibiro 2 by'inyama, dusigaye tumena ibiryo, dusigaye tumena ibiryo, ntabwo tugisonza. Imana ishimwe, haleluya. Dore imbogo yarapfuye, icyamugize mwiza yari umurokorekazi. Ndacyashima Imana, ndacyashima Imana. Aka gasura mu mbonana ni Yesu, gasura mu mbonana ni Yesu. Ejo bundi nagiye kubona mbona umuntu araje ngo nimugurize miliyoni 32. Ndamwitegereza, ndamureba, ndayamuhereza. Nyamuhereje amara imyaka 3 atarayama, kandi buri munsi hajya nk'inoti 10,000. Nuko yari yarampaye ingwate yiwe y'ibye byose, turagenda turagurisha byose, turagurisha, turagurisha, turagurisha ibintu bye byose, ntiyasigarana n'urwara rwo kwishima. Ubu ndashima Imana yuko uwo muntu nta n'urwara rwo kwishima afite, nta n'aho kurara afite, nta n'icyo kurya afite, nta n'uwo yatakira kuko yabaye umutindi. Ndashima Imana yuko uwo muntu akiri hasi yanjye, atateye imbere ngo andengeho. Rwose mumere Imana icyubahiro cyinshi cyane. Ndashima Imana, ndacyashima, mfite amashimwe menshi cyane. Rekeraho, rekeraho. Ngo ndekeraho, ndekeraho gushima? Oya, ntago nta wimbuza gushima, wimbuza gushima, kuko ndatanga. Ndava hano nanze miliyari y'idolari y'ishimwe, ndava hano nanze miliyoni y'idolari y'ishimwe, ndava hano nanze idolari y'ishimwe, ndava hano nanze idolari y'ishimwe. Reka nkubwire ibintu byiza. Ceceka. Ririmba igitunguru. Ndaje ndagikubita. Mukomere cyane. So murakoze, Imana ibahe umugisha. Nzatura ubutaha. Igitunguru cyishe umuntu arapfa baramushyinguye kubera uburyohe bwacyo. Mama we, kiragahora n'amazi, kiragahora n'amazi. Igitunguru cyishe umuntu, igitunguru cyishe umuntu arapfa baramushyinguye kubera uburyohe bwacyo. Mama we, kiragahora n'amazi. Igitunguru cyishe umuntu arapfa baramushyinguye kubera uburyohe bwacyo. Mama we, kiragahora n'ifufu. Rero ku bw'izo mpamvu mumpere Imana icyubahiro mukora subscribe, like, mwandika comment n'ukuntu ibintu umuntu aba yakoze biba bimeze. So guys, thank you, thank you. Igitunguru cyishe umuntu arapfa baramushyinguye kubera uburyohe bwacyo. Mama we, kiragahora n'amazi igitunguru.